Nta n'icyapa mfite noneho namanitse, noneho barazara. Ariko kuvuga itangazo wenda mwizeye baraza ariko. Ubundi ari amatora y'abanyesibo bari basanzwe bayatora batiriwe bamanika ibyapa, none se ubu ngubu nibwo bibutse kuyatora bamanitse ibyapa cyangwa? Ntawamenya iby'abayobozi, basanga bagiye kuvugurura bakabakuraho bagashyiraho abandi. Sha, n'ubundi reka dupfe kujyayo, n'ubundi akazi karanabuze. Sha, reka tugende turebe ko bantora nkazanibonera n'ako karuswa. Sha, noneho nawe noneho ndumiwe, ati wowe avuga ibintu bya ruswa, ahubwo niba ari ibyo byawe wanasanga nanako. Karitasi bagenda batugonga birukanka kuriya bagiye. Nyine ji ntanjye sinzi ikijya mbere, ariko reka tubakurikire tubagwe gitumo aho bari kujya, umenya hari ibyunguka. Man bro, turajya imbere y'izi ngagari nta byangwe dusa gutya man? Umwana abantu bose barabizi, nta muraro ujya usa neza. Ntibaje, ntugatume hari umuntu umenya izawe, tujye gutama icyangwe ubundi tubakurikire. Icyo mpfa nawe ni icyo, ni uko uhora uvuga ubugambo gusa butagira ibikorwa. None se ubu wigiye wahereye uvuga ibikorwa birema? Nyine reka ubugambo ni nyine tubakurikire. Nkawe mbabaza tugende man. Ni abazimu barengeye. Man, igihe mbonye barenga gutyo. Musanze ngiye, bamutinze, Musanze ngiye. Natwe ntabwo twazinduka dutinda no ntabwo tugomba gutinda. Ko muzi ari umuturage wagiye agiye kuzana abaturage bagenzi be, agiye kubazana Kongo cyangwa Mani Mozambique. we, ibintu uba utegereje nka mudugudu, ubundi uba utegereje iki? Tujye tora muri twebwe mwana, twe tuba twitabiriye. Ubundi niba twahageze kare tukagera hano kare, ukaba utarimo dutamo ngo twigendere, ngira nk'umuyobozi igihe nyobora uyu mudugudu wawe, dore ibibazo byabaye. Kandi dore mugenzi we niwe wavuga, mugenzi we yavuga ngo bagenzi n'abaturage bamushyigikira. Ariko njyewe nayobora. Uyobora iki? Mugenzi wawe dore si ngubu. Nyamba. Mwebwe muzana ubwo buceri nyine mwitemo uyobora uriya mumwihorere. Ni kare kose nicyo wari guhera, amafaranga nicyo amazema. Vuba vuba nyine, mugire vuba vuba. Gusa man, wowe ikibazo aba ari amafaranga. Mugire vuba vuba mwana. Ikibazo ntabwo aba ari amafaranga. Gira reka vuba. Kumva ubundi jyewe ku nyama yanjye shyira ku mwanya wa mbere man. Gira vuba Njye vuba, ntakaza gira ku vuba. mwanya wa mbere man. Gira vuba vuba, gira vuba Ibyo vuba. birombe nyandika. Ariko wowe yambaye, wowe yambaye Ah. ingofero bakwitana. Ebaze mudugudu utazi Talibani. Utazi Talibani ntabwo buri wese izina. Talibani se ninde utamuzi? Ariko n'amazina nta nubwo ari ngombwa. Andika, andika ma. Ubundi abaturage bafite ikirombe batayoboye hazayobora nde? Abaturage mwebwe rero, nagiye mu nzu njye kubashyira muri système, ndaje. Ibibazo tinze ngamo. Gira vuba man, gira vuba, gira vuba man. Abaturage ni ababoze, ariko nubwo banshyiramo njyenyine ni abayobozi. Twebwe ntabwo turi abaturage. Natwe mwana twategereje iminota 30, dore irarangira, tugerageza muri système, nimba ari urwego rwo kudushyiramo, none natwe byatewe. Niba nta kintu yigeze abasha. Umufuka ahandi bakana. Abandi bigana. Yatwaye. Atanze akantu se. Ariko jewe reka nkubwire, ayanjye jewe aramutse anagiye gusa. Iyo sisiteme arimo bashyiramo, iyo sisiteme itarangira. Wagira ngo yaragiye kuntwarisha akajugujugu, ndagaswi no mu muryango wacu nta nawe wigeze Iyo agitwara. sisiteme umenya yagiye kuyishyiramo muri Zambia. Ariko jewe reka maze nkubwire, nta muntu ugiyemo ni hano. Nta mudugudu n'ubizi se. Uvuye mu birombe bya zahabu. Ni ibiro cyane, inzira nyabagendwa. Radiyo se ruramara iki hano? Ubure na boro se iravuga. Radiyo ni ibiki biri kuvuga? Ngo iki? Oya.